Umunyabyaha ntiyabatse na telefone kuko barahamagaye. Barahamagaye polisi, naje kubakingurira. Ubundi yararakaye cyangwa arakubagana, arafunga. Ubundi yaba ari umuntu uzi gufunga neza, aba yarabakuyeho amatelefone, ibintu byose, bakaba batabasha kubona uko batanga amakuru. Ako kantu nako muze kureba umwana rwose, ntimumuzimye. Buri nguni amube hafi. Ntimumuziye kandi wumva afungiwe kuri sitasiyo ya Kinyinya kugira ngo Oya, kuba bamufashe byo, akwiye kumenya ko yakoze amakosa, akajya no kuyasobanura aharenze hamwe, ariko rwose None ntimuze Nyine buri kantu iyo hari aragasobanura. gukorwa Urumva? dosiye ngo ushyigikire Buri kantu. Buri kantu. Iyo hari gukorwa dosiye ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha, urumva ari kiba Iyo gikurikira. niyo mvugo y'umugenzacyaha iteka, ari we Thierry wavuze aha, nta Ni nka bya n'icyo kibazo Ariko tuba dusanzwe tukizi. Nibarebe uburyo bamuha igihano kingana n'amafuti yakoze, kuko no kuba atabakuyeho ibyangombwa ngo abake amatelefone, ngo abasige Wenda nagiye n'abarwana nabo Bigenze banabakomeretse. gutyo, wakumva Bigaragara ko ko nta yakoze urugomo rwa kijeni kandi.